Komeza. Karame. Intwagukuye. Ni akanjye kose. Ndakubaza se ntiwagukura ntabwo mvuga ngo wite. Ndi umucuruzi w'imyenda ukubuza. Imbwa n'ihungu y'ifu. Wanyimya zaje he? Cyangwa nakwibeshye. Fatiye. Bose urambana ka karuvati. Genda sitiza ku munsi w'isabato. Nubwo utakuramo aho ngaho nta kibazo, mbwira niba yagukwira. Voilà, quand même donc en tout cas. Marikidori kitarusha umunyu kuryoha. Sazi nazo ziranyumva iyo siri. Ziramenya kuba umunsi ntekuza nambaye. Bose zaje mu ijuru bose. Amabosi meza. Zaje mu ijuru. Zaje mu ijuru bose. Okay, nabibonye yagukora. Uyu mupira rero. Nago umupira nguhaye. Mugenzi ajya amenya ko ufite abashyitsi. Bose nkazasanga wowe ukoranye ijoro cyangwa wagize gute nta bashyitsi bari aha ngaha. Bose nikaguciye. Ibyo nkubwira byose ubyumva. Si ubu kiba kiri kumva iki gicucu. Karame bose. Nzajya nkubwira urimo kuzunguza wagira ngo uri impuzu. Wajya ubanza ugatega amatwi. Fatwa wanga. Nta soni. Aka ngaka nako. Kano. Agasengeri. Ni akajire wanjije. Urumva? Hanyuma kagahindura ingofero. Sinzi ko ibintu bigerekeranye aka kanya uri ikigori. Bosi we. Bosi we. Iyo myenda ndayiguhaye ngo uyambarire icyarimwe. Ndayiguhaye ngo uyambare icyarimwe cyangwa? Kwifata neza rwose. Mva nkubwire rero. Mbere ya byose. Mbere ya byose wa mugabo. Nimba utazi icyakuzanye. Ujyana umugabo bose yise umugabo. Iki kintu wagikandagira mu kuboko. Ngenda nkwise umugabo wanjye. Ariko ubundi wamanuka aho ngaho nkabanza nkaguha ikirego. Aka kanya nguhaye imyenda none uyicaze hasi. Bishatse kuvuga ko ntacyo nkoze. Urakoze rwose. Ni nko gutokora ifuku. Iyo myenda ugomba kuyigirira isuku. Ntasasanga isa nabi. Nzayiguhekenyesha kandi uzayobora. Murakoze. Ikindi ukomeze wibuke akazi kakuzanye aha ngaha. Ariko ubundi zareka nkubaze. Kuri bote wambara kangahe? Iyo ari yo yose nayambara yaba itankuye ugacaho cya kizuru cy'imbere. Ikigoryi. Ikibazo cy'imbere se ngo njyewe nkubajije rugabire. Kwabaye ute? Ugira gusa. Uzanzanira akabote. Nibyo. Buriya ndagukunda. Nubwo wowe ushobora gutekereza yuko ntashobora kuba ngukunda, ariko njyewe ndagukunda. Uri umwana wanjye w'imfura, uri umwana wanjye w'umukobwa, urumva ndagukunda. Gusa ko utari kumvugisha ko. Se mama wandetse. Nakuretse se hanyuma. Basi sengehe ndaguhunze urankurikiye nkora iki se? Nimba umpunze urabona yuko njyewe ntagukunda. Ndabizi ko muranyanga cyane. Rero ntabwo umbwira ko unkunda kandi nzi ko munyanga. Nta kintu umbwira. Nagutwise amezi 9. Ndakubyara ndakurera reba ukuntu ungana. Uri kumbwira gute ko ntagukunda? Urambwira gute ko nagukunda? Ubu se nikomeza nkirukanka inyuma? Nubwo ibintu byose byabaye, hari ikintu kiri ku mutima wanjye kandi gikomeye cyane. Icyo kintu kiri ku mutima. Ese ubundi wowe n'umugabo wawe, ni ibiki mwakoze? Njyewe n'umugabo wanjye? Kuki utavuga ngo njyewe na papa twaragutoraguye? Ntabwo ari papa, ahubwo nawe banza utari mama, simbizi. Uratekereza gutyo? Ese waretse tukicarana tukaganira tukareba kuri bino bibazo byose n'impamvu yabiteye? None njye urabona bishimishije? Urabona bishimishije? Urabona yuko njyewe ndi proud yabyo? Biragushimishije cyane. Birashimishije yewe. Kuko bitagushimishije ntabwo wakabaye ukora ibi ngibi. Ntabwo nzi ikintu nakora. Urambwira gutyo natekereza intimba afite ku mutima, natekereza yuko uri umwana wanjye, natekereza ko ubu ni umwana w'umukobwa angana nka nyina, aricara akavugana nawe ibibazo byabo bashobora kuba bafite mu rugo, tukicara tukabiganiraho, tukareba n'impamvu, tukareba n'icyabiteye. Ariko wowe ni ukuri kugira umugome, reka kurira, nta giteye agahinda kirimo cyakuriza. Njyewe ntabwo wakambwiye gutyo pe, ntabwo wakarebye ukabona yuko ni nyoko wakubyaye, nicaye nanjye mfite intimba ku mutima, nkubwire gutyo utangire umpinduka umbwire ngo ni umugome. Njyewe nakakubwiye ngo naho uri umukobwa, hari igihe uzashaka ugenda ujye mu muryango, nugera mu muryango usange iby'iwanyu ntabwo ariko bimeze nk'iby'uwo muryango. Foromaje nazihaye none icyaka umugore ntiyasomyeho. Ubundi baba bashaka bashakira amahoro ko ndazi igihe ntahe none umukobwa arimo kubwejana. Kujya gusangira na mama ni ikibazo kabisa. Reka nzamugore wenda usanga ibintu byose birahindutse. Mama nzashaka, ariko nimba nzashaka uko bise nzagerageza kuba umumama mubi nkawe. Urashukana. Urabona koko nakwifotoza gutyo wa mwana wawe. Sikufata si keza. Agasirimuka. Ahubwo uzabyereke mushiki wawe. Ujya mushiki wanjye arakarishe cyane ko mama hari ibintu nishimiraga kuvaza mu rugo wamfashe neza, ariko Papa agira kujogoraga wagira mbega ari kurebera abana be kundo baba urankunda ariko nanjye naragukunze bya nyabyo. Yego. So kugukunda by'urukundo ukwishimira nyine. Mfata neza. Umva nkubwire mwana wawe, sibyo? Ikintu ngukundira wowe turahuza, urubaha. Kandi ikindi nta mico mibi nkubona. Urubyiruko rw'abubu ngubu urumvira ari umwana nyine ntabwo uringurutse. Nziza cyane. Mama nanjye icyo gukundiraga ubundi. Ndashaka rero sinashoje kwiga. Ntabwo nshaka gutegereza ngo nzabona akazi ngo ihangira umurimo. Nanjye umurimo. Waba uri gucuruza nk'utuntu. Gucuruza. Cyangwa se wumva. Oya reka kubyina mbere y'umuziki se. Ah ya mama umva inama nziza y'ubundi. Cyangwa se ugene mu ishuri. Ugene mu ishuri ry'imyuga. Imyuga. Urumva wakwiga iki mu myuga? Ishuri y'imyuga, ibintu by'ubworozi tu. Nese ubworozi koko ni umwuga wajya kwiga? Hano twakora, ubuze hano twakorora iki? Aha ngaha. Tukava aha ngaha nyine tukororera hirya yaho. Shaka birasaba ubushobozi. Nanjye dushobora kuva hano tukajya kugura ahandi hantu. Kuko umuntu agomba kororera ahantu hisanzuye, ntawororera mu mujyi. Ako ko ufite imbaraga reba ariko. Reba funga, reba. Akwego bakanisha kanyakwe. Ukanisha sitani. Nyama ukanisha izi mbaraga zize gupfuza. Kaja nterura amajeke. Yego, gaterura amajeke sibyo? Ko mama. Rega nanjye. Banifuza ko mwahura ku murimo mubi. Twagukora ku murimo mubi. Wigeze kumbwira ko wa papa wanyu ngo yagiye agatemba yasangaga mama wanyu yasinze. Yasinze. Nje mbona ahubwo warandutema mu nda. Oya. Kubera papa yaragendaga yabaga avuye hano akajana na mama bakagaruka basinze ubwo abana intunganya ni ibiki. Ibyo byose nzabikosora papa wanyu nzamuhindura. Nzamuhindura. Ashaka. Acha bwana we. Karibu mutware, karibu karibu. Akayira karakurwinda ntikazatsiba. Ariko ibi bintu mwatagwa kabyara butagutagwa. Ewe. Agasharo ara. Ave we abasha. Ewe. Akumbabaza muri abasazi muri iki murabizi nibwo bitanda mutatajya gufata agatotsi mwarangiza ngo bwe wambwira icyo urimo gupfa na Kevin. Wamubajije se singuriya wamubajije ko namwinginze nkamubwira uko yananiye arimo arantuka arimo aragira gute ko asigaye asuzugura ntasigaye mubwira ngo nanyumve singuyu mubaze. Uramuziza iki se? Uramuziza iki wagira ngo barakuroze? Wamwihorera ubundi urabona muri mu kigero kimwe cyo kuba mwaterana amagambo angana kuri. None ko mubwira ntanyumve ubuse azajya yikorera ibyo ashaka noneho mwihorera. Arataha bwije icyo ni icya mbere aragira ngo utarikorera icyo ashaka arambwira ibyo ashaka aragira gute ubuse namwihorera kweli? Murumva kungwaza umutwe mbese aricyo mushaka kugeraho. Ko Kevin ko mbona ureba nk'intara ya wagira ngo ni intuza. Papa mbabarira. Wishaka kwigira nkaho uri kumvugira. Si urukundo mfitiye uranyanga ndabizi nanjye ndabanga mwembi. Izina ry'Imana. Ndabanga. Ngaho singuwo so umukobwa wawe uranyumvira ibyo ari kuvuga se? Ntubyumva. Kevin ibyo uvuga wabisubiramo? Mbabarira. Mbabarira. Ako ni nyoko. Nabisubiramo. Ni nyoko. Nabisubiramo ntabwo ndi kuguca. Ntabwo ndi kubaca. Ako wabonye ntacyo guceka ukagira ngo utakincheka. Papa nkoraho. Ngunguki? Nkoraho. Kuko ntabwo papa nkoraho. Hasone. Ibyo mwakoze siga ngo nshaka kugukubita ukanga. Urebye nabi wabiryoze. Ngaho. Oya ibyo wakoze uzabiryoze. Kevin siga nkubwira ikintu ugashaka kunkubita wowe. Kugukubita. Uravuga utarabona. Naho ngeze. Uravuga utarabona ntabwo nkibatinya. Mutware. Kibi. Sha urugukora cyangwa? Uruguteta sha nyoko wanyu. Ngo? Muruguteta. Yegwa. Dachi muruguteta. Rahira mu rugo uteretana n'Imana. Njye nta soni wowe wambura igicisha. Ceceka. Nta soni wowe aho. Nta soni we kibibi. Yange sinanicuza. Nta soni mukaso wawe. Papa. Ariko njye ndi mukase w'aba bana, kuki uneza abana? Njye ndi mukase w'abana cyangwa ndi nyina? Mu rugo uteretana ni mama y'Imana. Ntabwo mbabeshe. Nibyo muri. Cyokora papa nukugira amahirwe ukagira abadamu beza. Naho papa wewe kukwihanganira biragoye. Iki? Uretse utagwa. Umuryango engugu. Wabaye wicaye hasi uyu ugiye. Uretse manza ntunganya ugiye kuryama. Wicaye. Ariko mwara dore iki kintu. Shaje uzanyicesha ko. Candakasi. Acha bwana we utandenza amabisi wowe. Papa buri munsi ko kuzazira aho rumeze ucyo papa. Muri gukora iki? Natetse iki? Natetse iki? Muri si twamenye ibyo twatetse wagiye yose wagiye kuyanywa. Ubuse n'urwayi wasaba ibyo kurya utasize na rasiyo ko. Wowe iki? Wanasize iki? Utasize rasiyo guhaha ibyo kurya. Mwari muri mu biki? Mwari muri mu bikisha. Nabibonye ndi mu kabari. Nabibonye. Ngo agufasha ibere. We! Mwari muri mu bikisi. Akugirwa. Nta gihumbi mufite aho ngo nisubirireyo. Hagira unguze igihumbi. Genda utunganya biriya byose. Nde. Nyumva neza. Gerekwa ari. Niki? Niki? Iyo utinya ukavuga imbere y'umwana wawe. Ukavuga ngo umwana yafashe kwibere. Ubu ni ubuhe burere turi guha abana? Ngo? Ubwo ni ubuhe burere guhereza abana? Mwari muri mu bikinyina. Abe bwana wawe. Umwana yanireta kuko gerekwa koko. Kandi mwari muri gusomana. Wari umusiga yaragusigatiye nabibonye se. Ariko nta soni umuntu ukuze nkawe mu mpinja nk'izi. Wamburanye iki? Ya? Ye? Kave wikanze iki? Wikanze iki muri none? Kandi mundeke. Wikanze iki mu by'ukuri? Ngaho ndabikubwira. Gira icyo nkora. Wagira icyo ngukora? Gira icyo nkora. Naguceka. Ceka papa. Ceka nta no kuri papa wanjye ndakwanga muri abagome barozi. Ngaho. Umurozi ninde? Umurozi ninde wanjije? Wowe n'umugore wawe. Umurozi ninde? Ariko se. Umurozi ninde? Kevin we. Umenye ko yari umurozi ninde wanjije? Papa ibeshye imbere nawe umenye ko yari se wiguye imisabo urumva ufite urukundo Oya bose mwihorere bose. Mureke. Ariko waje uratumva. Mureke maze uhore urebe ukuntu ibyo wakoze ubiryozwa. Wowe imyaka yose muri gereza wicuza ibyo wakoze. Ndavuze ngo subira ku rupangu hariya. Ndakwagikanura dusubira ku rupangu hariya. Kevin ngo ndeke. Kevin wambabariye. Ngende umurozi. Mura mwembi. Kevin wari uzi ko ibi bintu uzabyicuza urashaka ko hari umuntu uzabaha uzabyicuza. Irukanka mbabara Kevin wagiye. Ntabwo mva ahangaha. Ntabwo uva ahangaha. Usigaye warigize igiharango. Urashaka kuvaho. Ubwo mwagambiriye kunyica. Munyice mama. Kuki? Munyice. Reka nkubwire. Maze muzarebe. Reka nkubwire. Umwana utumviye se na nyina yumvirije riri kujerera mu mutwe. Uri kunyumva? Njye nakwihanganira ndakwihanganira rwose azakwica. Ndi kumvira muri abahe? Mwanyeretse uruhe rugero nk'umwana wanyu? Papa, Ibeshye papa, ibeshye aka kanya urebe. Ntabwo nagutinya, nkubita. Akusha wikanze kisha. Ko mbura ufite ikintu kibiri inyuma hano. Kevin reka rero. Ikibiri inyuma nibyo mwakoze. Wajya mukorana n'abadayimoni. Umudayimoni igiye nkorana n'abadayimoni. Cyane. Naho ugeze cyane papa. Okay sawa. Navuze ngo gira gutya. Kevin, kugira ngo uzamenye yuko ngeso uzicuza. Nta na rimwe uzigera uba papa. Nawe ndakubwiye arongera kwinjira muri mazu. Ayinjire musohoka. Ndakubwiye ngo ayinjire musohoka. Okay, ubwo muranyirukanye? Jewe ndi dayimoni. Njye nkura dayimoni mukuru wawe. Sogosoni njye ndi dayimoni. Waba dayimoni ahubwo. Wowe se uri kujya he? Urandeba iki se? Wampumfitiye genda, nta mpumfitiye. Ngaho muze munyice. Kevin, uzicuza. Mbabarira mama. Mu buzima bwawe uzicuza. Mbabarira. Ugeze naho ubana na so mukajyana mu ngufu, ukamwereka ko ari umusaza, ukareba ukabona wigize ikindi kintu. Uzabyicuza mu buzima bwawe bwose. Mbikubwiye. Usigaye naho utuka ngo ni dayimoni. Uzabireba mu umva reka nkubwire, uzabireba. Ntacyo umbwira. Ntacyo umbwira, jyana nawe. Nawe se cyangwa nawe uje kurwana? Nakubwiye ngo genda nawe. Nakubwiye ngo nawe genda hano niwanjye toka. Nta soni dore ukwasi. Nzanira uburoso bwanjye nigende. Buretse. Ndavuga nzanira uburoso bwanjye nigende. Kevin, uzabyicuza mu buzima bwawe bwose. Mugende. Usibye ko kureba abo mukorana. Ubwo mugaruke mubonge babaye andi madayimoni. Reka ramubwire. Mugaruke. Ngewe ntabwo nzakwemera ko wakwikorera icyo ushaka. Icyo ari cyo cyose muri iyi nzu. Mbikubwire. Ntacyo uzakora mbikubwire Kevin. Ndi dayimoni. Kevin, mama. Kevin,